uburyo bwo guswera bita kunyaza. Ni uburyo bwo guswera bwatsinze kandi bukoreshwa na benshi. Gusa ntabwo abagore bose banyara kimwe. Ubwo buryo hari abatabukunda kuko butera umwanda mu gitanda. Birabujijwe kunyariza ku buriri kuko bitera. Niyo mpamvu abantu benshi bakoresha ahandi hantu, bagakoresha ikirago cyangwa ikiringiti basasa hasi ku ntebe n'ahandi. Umugabo afata imboro ye akayikubita mu gituba azamura cyangwa amanura, cyangwa se akayikuba kuri rugongo atwara iburyo cyangwa ibumoso, akazunguza cyane n'imbaraga nyinshi, dore ko umushisha umushino udashira inogondora. Umugore ahita yumva uburyohe bwinshi, igituba na cyo kigahita gisesa ibinyare byinshi biza bishyushye. Umugabo nawe ahita yumva aryohewe cyane, asa n'uwatwawe n'uburyohe atazi ahari n'ibyo arimo. Muri ubu buryo bisaba ko umugore aryama agaramye agafungura igituba cyane, ku buryo umugabo agera ahantu hose ashobora gushimisha